Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Kanongere ngire umwaka mwiza kuri twebwe twese. Abanyarwanda bazi kubyikiriza ngo hajya ngo ni twese hamwe cyangwa kuri twese. Yesu ashimwe. Ariko kiba ari icyifuzo cyiza cyane, ariko ntibura ko umwaka uza undi ugataha n'ibibazo bikaza, uretse ko nubwo ibibazo biza n'ibisubizo biraza. Yesu ashimwe. Ntabwo duheranwa n'ibibazo n'ibisubizo bigera bikaza rwose, kandi nubwo ibibazo byaba bihari n'ibisubizo bihari byose tukabifatanyiriza hamwe, hanyuma tugahimbaza Imana yacu. Haleluya. Rero ndashimana cyane kuko iduhaye gutangira uyu mwaka, kandi ngewe nawe turi kumwe hano duhumeka umwuka w'abazima. ngira ngo n'indirimbo ya 77 yabitubwiye ngo huguka ajya ngo kanguka, mukagira Imana ngo huguka ngo kanguke, ngo hunga urupfu rw'iteka, Yesu n'ubukiriro ngo so amuhungiyeho. Yesu ashimwe. Kandi baratubwira ngo gupfa ntikuba kure, ngo we kujaja utyo, noneho akabaza ngo ntuzi kuzarimbuka, ngo we kuguma ukuruko, noneho haruguru ngo takambira Imana itaraca amateka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Turacyafite umwanya rero wo gutakambira Imana yacu itaraca amateka. Haleluya. Turacyafite umwanya wo kuyitekerezaho itaraca amateka, kuko hari igihe kizagera igaca amateka, kandi noneho igihe cyayo cyo guca amateka ntawe uzayihagarara imbere. Hari igihe abana usanga tumeze nk'abari mu rwenya, ariko hariya batubwiyeho ngo nta mikino noneho izaba igifite. Rero igihe Imana itaraca amateka, reka duprofite. Siko mu Kinyarwanda cy'iki gihe bavugara, reka duprofite n'ukuri. Nge nawe duprofite, dukunda Imana yacu, mbese tuyegere, tuyibane nayo, kugira ngo igihe cyo guca amateka nikigera izasange twebwe twiteguye. Haleluya. Kuko ahangaha hari ingero baduhaye mu butumwa bwiza, bene data badusomeye mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 11, batwereka imijyi aho ngaho yo muri Aziya, ngira ngo ni Palestine y'iki gihe, niba ariko bayita Palestine. Batubwira ingero z'iyo mijyi ukuntu yari iteye Yesu umubabaro mwinshi cyane. Ngira ngo nabo bari muri ka gatebo ka babandi batibuka ko hari igihe kizagera Imana igaca amateka. Bari barabisomye n'abahanga cyane, bari barabisomye ariko bakabyibagiza. Baratubwira rero imijyi imwe n'imwe, wenda iri mu mirongo tutasomewe ariko muri kiriya gice, kuko umurongo wa 25 w'iki gice cya 11 watangiye uvuga ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati ndagushima Data. Ariko muri iyo minsi Yesu mbere yuko aterura isengesho ngo avuge, muri iyo minsi byari bimeze bite? Nibyo nashaka kubabwiraho muri makeya. Mvuga iyi mijyi igeze kuri 3, batubwiyemo ahitwa Ikorazini ni Betsayida, batubwira ni Kaperinaumu. Ahangaha ndabibabwira ku murongo wa 20, aho bavuga ngo maze muri icyo gice tukiri cya 11 muri Matayo, ngo maze atangiriraho gucyaha imidugudu iyo yakoreyemo ibitangaza byinshi kuko batihannye. Ati Korazini uzabona ishyano, Betsayida uzabona ishyano, kuko ibitangaza byakorewe muri mwe iyaba byarakorewe muri Tiro ni Sidoni. Iyo nayo n'indi midugudu cyangwa se indi mijyi yo muri Palestine. Baba barihannye kera, bakambara ibigunira, bakisiga ivu. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka Tiro ni Sidoni hazahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Nawe Kaperinaumu. Ubwo rero bageze kuri Kaperinaumu we nababwiraga wa 3 muzari zimeze nabi cyane kuri kiragiye Yesu yavugaga. Nawe Kaperinaumu ushyizwe hejuru ndetse ugeze ku ijuru,
ariko uzamanuka ikuzimu, kuko ibitangaza byakorewe muri wowe iyaba byarakorewe muri Sodomu. Ngira ngo muri Sodomu urahibuka naho ibyahabaye, sibyo? Ntibyibuka yewe? Nk'abantu basoma ijambo ry'Imana ndatekereza ko mubizi ibyaha byabaye i Sodomu. Noneho ngo yo ibikiriho nanone, ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Mwumve namwe ayo makuru ukuntu ateye ubwoba. Nibyo twavuga ngo rero biragendana n'indirimbo ngo hari igihe Imana izaza guca amateka. Ariko Imana ishimwe, kuko hari abamenye ko Imana izaza guca amateka bagira icyo bakora. Yesu ashimwe cyane. Biyunga n'Imana. Mwumvishe rero iriya migi ukuntu yari imeze nabi cyane cyane uriya bavuze Korazini na Betsayida ndetse na Kaperinawumu, ukuntu rwose yari imigi ngo yari ifashwe neza, yakorewemo ibitangaza. Yesu akorewemo ibitangaza abantu ngo bihane, aho kugira ngo bihane ahubwo bakomeza kumera nabi, kwigaragaza nabi. Noneho Yesu aravuga ngo wa migi we rero, cyangwa wa midugudu uzabona ishyano, kuko ibitangaza byakorewe muri we ari byinshi. Ariko noneho wanze kumva, iyo ibyo byose byakorewe muri wowe nka Korazini na Betsayida, nibura iyo bibera ahangaha i Tiro n'i Sidoni, bo baba barihanye, kuko nibura bagerageza guca bugufi. Imana tugire neza cyane. Noneho ageze kuri uyu nguyu wa Kaperinawumu, noneho biratangaje cyane, awushyira hejuru. Aravuga ngo wowe wageze noneho hejuru ku ijuru. Ajya mu Rwanda ngira ngo ntabwo twe twubaka inzu ku buryo umuntu ayibona agaheza amaso, ariko za Burayi na Amerika ayo mazu ntahabara. Hari igihe ureba inzu ukabona neza abana bato bavuga ngo irakora ku ijuru, sibyo? Ahangaha rero muri uyu mujyi wa Kaperinawumu niko hari hameze naho, ngo uyu mujyi wari uri hejuru cyane. Noneho bigaragara ko ugeze ku ijuru, bigaragara ko amazu yaho nayo nibwira kuko nahagera ari maremare cyane. Ubwo bahageze baturushaho kutubwira. Ariko ngo noneho ubwibone bwaho, kwishyira hejuru kwaho, kwanga Yesu kwaho, kumuteragirana kwaho, ngo bizatuma noneho bamanuka ikuzimu, kuko ibitangaza byakorewe aho ngaho ni byinshi. Ndetse arangije ababwira ngo birutwa nuko byari gukorerwa i Sodomu. I Sodomu urahibuka ahantu habereye ibintu by'ubutinganyi. Ubutinganyi rero ntabwo ari ubw'uyu munsi wa none. Murabona iyi myaka 100 cyangwa 2000 maze yanditse isezerano rishya, nirenga 2000. Ariko noneho n'ubu ngubu ibyaha byakorewe i Sodomu bikaba n'uyu munsi wa none bikivugwa. Ariko noneho Yesu akabwira ab'i Kaperinawumu ati ariko mwari muzi n'ibindi, nibura iyo bipfa kujya hehe, iyo bipfa kujya i Sodomu baba barihanye. Ariko mwebwe ni nko yabwiye ngo muri intagondwa, mushinga ijosi, mwanga kwihana. Niko yabwiraga abantu b'i Kaperinawumu ati byanyu rwose ibitangaza nakoreye iwanyu nibura bijya i Sodomu baba barihanye. Arangije ababwira ngo mumenye ibi, ariko uzamanuka ikuzimu, kuko ibitangaza byakorewe muri wowe iyaba byarakorewe muri Sodomu iba ikiriho nanone. Ariko murabizi ko yarimbutse nyine. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Ni akaga gakomeye cyane. Ndebera ibyaha by'i Sodomu navuga ngo ariko noneho aho ngaho ho igihe cyo guca amateka, ibihano Sodomu izahabwa byakwihanganirwa kuruta aho ngaho iwanyu i Kaperinawumu. Imana tugire neza cyane. Nuvuga mu yandi magambo rero, bari baranze kwihana. Baba hariya i Kaperinawumu, baba hari Korazini n'i Betsayida, bari baranze kwihana ibyaha byabo. Noneho Yesu ababwira kuriya. None ariko bigeze kuri 20 umurongo wa 25 hari inkuru nziza cyane. Haleluya. Ari nayo ntego umwepiskopi mukuru yakuyeho imwaka ngo tuyigendereho, turebe uko twakwigenza. Yesu naza guca amateka azasange twese twiteguye, tutazaba nk'i Korazini, tutazaba nk'i Betsayida, tutazaba nk'i Kaperinawumu. Nyamuneka tukababaza Yesu, kandi igihe kikiriho cyo kugira ngo twitekerezeho.
noneho Yesu ku murongo wa 25 rero muri iyo minsi byari bimeze bityo nkuko nabibabwiraga, niyo mpamvu nahereye kuri ya mirongo nubwo tutayisomye, guhere kuri ya murongo wa 25 ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati ndagushima Data mwami w'ijuru n'isi, kuko wahishe ibyo abanyabwenge n'abahanga n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ariko wabishatse. Byose nabihawe na Data, kandi ntawe uzi umwana w'Imana keretse se, kandi ntawe uzi se keretse umwana w'Imana, n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha nyine ubwo ni Imana. None umurongo wa 28, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. 29, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kandi ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Amen. Haleluya. Ubwo rero nababwiraga ari amateka y'Ikorazini ni Betsayida ni Kaperinaumu, kugira ngo nibura turebe ishusho y'abananiranye cyangwa se abatumvira Imana, ukuntu bari bameze muri kiriya gihe Yesu yavugaga biriya. None ariko akomeza guhendahenda abana b'abantu, arababwira ati noneho ariko mwebwe hariya baduhaye 28b, ariko njye naturutse kuri 28a, aba ngo mwese abarushye n'abaremerewe, mwese abarushye n'abaremerewe nimugire mute, nimuze musange ndabaruhura. Haleluya. Muzamure icyubahiro cy'Imana. Uyu munsi rero ni ubutumwa bwawe. Imana irakugendereye umwanya, irakubwiye ngo niba urushye uremerewe nuze unsange ndakuruhura, kuko Yesu ubwo bushobozi bwo kuruhura arabufite. Dutangiye umwaka mushyashya, birashoboka rwose ko wahuyemo n'ibikomeye, kandi twese twahuye n'ibikomeye ndako sans exception, ngira ngo nta na exception iraho ngaho, twese twahuyemo n'ibikomeye, wenda bishobora kuba bitandukanye, ariko hari denominateur, hari ibihuye, hari ibintu bisa twahuye nabyo. Mukagira Imana ubwoba bwo muri ajya ni lockdown. Hari igihe byibagirana vuba iryo jambo, abantu bari maze iminsi barivuga cyane ngo turi muri lockdown, ni lockdown cyangwa ni irindi bavugaga ni iki? Guma mu rugo. Uribuka tuvuga guma mu rugo, ariko Yesu yatugiriye neza. Haleluya. Yesu yatugiriye neza kuba noneho tutari kuguma mu rugo, ntabwo ari kubw'imbaraga zacu, ntabwo ari kubw'imirimo myiza dukora, ntabwo ari kubw'ibitangaza dukora, ahubwo ni kubw'imbaraga z'Imana. Ni kuko Yesu yaciye akayira tugatambuka. Uyu munsi twaba turi kuva mu rugo tukaza twicara mu rusengero, ukajya mu biro byawe ugakora, ukajya mu isoko ugacuruza, ukajya mu muhanda ukagenda, ukicara mu modoka bigakunda. None mu minsi yashize hari igihe cyageze rwose bavuga ati umwe atandukane n'undi, nubwo mwese mwamwicaye mu modoka, birongera biragaruka bati noneho mwegerane nta kibazo, ariko mwuka byarame. Ibyo byose rero bijye bidutera gusenga Imana. Haleluya. Imana itugire neza muri iyi minsi, turayishima. Mukanya abantu bagiye gushima Imana kubw'ibitangaza yabakoreye. Rero ahangaha muri murongo wa 28 kuvuga ngo mwese abarushye n'abaremereye nimuze musange ndabaruhura, nuko Imana yabonaga ko abantu bayo barushye, ariko uko twananiwe cyane muri uyu mwaka ushize. Hari igihe n'ibihuha byazaga ngo uyu mwaka wa 2020 ngo isi yose igiye kugira ite, ngo igiye gukora iki, ngo igiye kurangira. Mwakabyara ibihuha by'iki gihe bicana indige bikabavuna umutima, kuko isi igiye kurangira. None dore 20 biragiye, ahubwo batangiye muri 2000, none baragenda bagira bati 20 yose simusiga, none iradusize. Muzamure icyubahiro cy'Imana. Yesu ashimwe cyane. Iradusize. Haleluya. Nge nawe ugize ite? Iradusize. Niyo mpamvu tugomba gushima Imana, tukayishima, kugira neza, noneho tugakunda Yesu, tukamuba hafi.
ibituremereye byose, ibituruhije byose tukamwegera tukamubwira. Niyo mpamvu yavuze ngo mwese abarushye. Dushobora kuba turushye mu buryo bw'umwuka, dushobora no kuba turushye mu buryo bw'umubiri. Hari igihe ibintu biza bikakuvuna bikakuremerera mu buryo bw'umubiri, ariko noneho biragatsindwa bya bindi byo biza bikakuremerera mu buryo bw'umwuka, noneho bigakanda umutima, bikawukanda ukumva neza umutima ugiye nko kumeneka kubera ibibazo bikuremereye cyane. Ariko hari uwo kutugirira neza. Yesu ashimwe cyane. Hari uwo kudutabara, niwe utubwira ngo nimuze musange ndabaruhura. Arega abana b'abantu hari igihe turushywa, hari igihe tugorwa, tugashakira ibisubizo aho bitari, tugashaka n'uwaduha umuti w'ibibazo dufite, kandi uwo nguwo twiringira w'umwana w'umuntu ntacyo ashobora kutumarira. Uwaduha igisubizo ari umwe gusa, ari Yesu wenyine. Haleluya. Ariko muzamure icyubahiro cye. Yesu ashimwe cyane. Niwe wenyine wakumara umubabaro, niwe wenyine wakurangiriza ibibazo bya bindi biri umutima umwana w'umuntu. Cyokora bambe ngo hari abantu bize counseling, nanjye ndumva kandi ndabemera, ariko nabo badakoreshejwe n'Imana ntacyo batugezaho. Abo bakansara mujye mwumva, nabo badakoreshejwe n'Imana ngo ibinjizemo umwuka wayo, ibabwire ibyo kutubwira, ibabwire kudufasha mu bibazo dufite, iyo trauma dufite muri twebwe mu mitima yacu. Nabo bitwa bakansara, harabo ngo naba specialists ngo muri counseling n'ibindi. Nukuri iyo counseling idaherekejwe n'umwuka w'Imana, idaherekejwe na Yesu ngo ayikoreshe noneho umuntu akire, yaba ari towa, nayo ntacyo yatugezaho. Ko ari benshi cyane bajya muri counseling ariko bikanga ibibazo bigakomeza bikaba byinshi cyane. Niyo mpamvu rero tugomba kwizera ijambo umwepiskopi mukuru aduhaye ngo nimuze musange ndabaruhura. Uwo ni Yesu wabivugaga, niwe wenyine dukwiye gushakiraho ibisubizo by'ibibazo byacu, uko niko kuri. Niyo mpamvu rero dukwiye no kumushima, kuko nibura turacyahumeka umwuka w'abazima. Hariya mu murongo wa 25 Yesu arimo avuga yasengesha, arimo avuga, aravuga isengesho ryo gushima Data wa twese, akavuga ngo ndagushima Data. Haleluya. Niba Yesu avuga ngo ndagushima Data, kandi muri we ari Imana, muri we hari umumana, ubundi nge ndinde wo kudashima Imana? Ubundi nge ndinde wo kudashima Imana? Niba Yesu avuga ngo ndagushima Data, wowe ukavuga ngo ngewe rwose ndihagije, rwose ndakomeye, ndetse nta cyanshigura, nta cyane, ndakomeye. Sinzi ukuntu abantu bakomera n'ukuntu bifata. Ndi kugerageza kubyigana bikananira. Niba umuntu yifata gutya akabyimba akamera ko akomeye, niba yamera ate rwose ntago mbizi, ariko hari abantu bajya bavuga ngo barakomeye, ariko hakomeye Yesu wenyine. Zamura icyubahiro cye. Yesu ashimwe cyane. Niba rero Yesu yaratinyitse kuvuga ku murongo wa 27 ngo ndagushima Data, wowe urinde udashima Yesu Kristo, udashima Imana Data wa twese ibyagukoreye byonyine ko ugihumeka umwuka w'abazima. Ngira ngo ubushize nigeze kubabwira umusaza narwaje amezi 2 n'igice muri CHK. Icyo gihe bakivuga CHK, ubu bashyizeho ngo ni CHUK nk'ibyo ngibyo. Noneho rero n'umurwaza amezi 2 n'igice, ariko yararwaye ibintu by'umutima. Noneho bakajya bamuvanaho bomboni bagashyiraho ini, nkabona abagabo barasunitse icyuma cya kindi kizamo ibintu by'umwuka, noneho bakazana ikindi, ibijerekani bari bigunguru bigeze muri 20 bingahe byamunyuzeho mbireba. Noneho ndareba se uyu muntu Imana ikore bitangaza akongera akava kuri ibi bomboni bimufunze amazuru, akongera agahumeka umwuka w'abazima, koko bavuga ngo iki? Uretse za silence z'iki gihe nazo zigira neza zikadufasha ku byo kwa muganga, za ramaza bya bindi byose byanuza hariya bindi yacu dukunda gukoresha cyane, mituweli. Ubwo koko batakubwiye ngo mituweli iragufasha, ubu biriya bigunguru bazana bakagushyiramo umwuka warwaye, wabyishyura ngahe? Harimo bavuze ngo mani guhaye fagitire wabyishyura iki? Gahambwira nawe wenda niba utanarwaye ngo babigushyireho, ariko warwaje mwene wanyu cyangwa se wagiye kureba umuntu mu bitaro biriho, ariko noneho umenye ngo nawe ari gukontribuwa kuri ariya mafaranga yatanzwe, iyo hatabaho mituweli cyangwa iyo hatabaho rama n'izindi za silence abantu bakoresha. Ariko urinde udashima Imana yakugiriye neza.
uramenya Imana itazababara. Yesu ngo ababare nk'ukuntu byamubabaje iby'Ikorazini n'i Betsayida n'i Kaperinawumu, ukuntu bari barigize abantu b'ibihangange b'abanyabwenge bo muri Aziya bazi ubwenge, bazi gucarenjinga, kuko bacarenjingaga Yesu bakamushyira hariya rwose, bakamuhindura nayo, bakamuhindura umwana mwene Yosefu n'ibindi na mwene Mariyane, mbese bamuciye amazi mu mvugo y'iki gihe. Ariko Yesu arashima Data wa twese, ariko urugero rwiza rwo gukurikiza. Ndagushima Data mwami w'ijuru n'isi, ndagushima Data mwami w'ijuru n'isi, kuko byose ni wowe nabihawe nawe. None harangije aravuga ati noneho reka mbwira abana b'abantu icyo bakwiye gukora. Nuko niba barushye kandi baremerejwe n'ibyaha, baremerejwe n'akaga, baremerejwe n'indwara, baremerejwe n'imitwaro, ngira ngo muri message twaboherereje bavuze ngo n'abashomeri babona akazi mu izina rya Yesu. Ubushomeri buraryana, ubushomeri buravuna, ubushomeri kuba umuntu yarize amashuri menshi cyane, masters, doctora, PhD n'ibindi bikomeye cyane, ariko wajya kubona ukabona yicaye hariya nta kazi afite. Biravuna cyane, biravuna. Ariko Imana yakubwiye ngo nimuze musange ndabaruhura. Uwo mubabaro ufite, uko kuvunika ufite mutima wawe, nta wundi wabikuruhura uretse Yesu wenyine. Niyo mpamvu tugenda tukamutabaza, kandi yatubwiye ngo azadutabara muri Yeremiya 33:3 ngo azadutabara twereka ibikomeye tutamenya. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Azatwereka ibikomeye twebwe nge nawe tutamenya. Niyo mpamvu ari we dukwiye kureberaho, ariyo mpamvu dukwiye kumwegera, tukamenya ngo twebwe abarushye n'abaremerewe nitumusanga azaturuhura. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ubwo rero niyo mpamvu dukwiye gutanga ishimwe. Ariko bambe nk'uko nabivugaga, harimo abajya bigira ngo nibo mumbabarira, abikorera ku giti cyabo ntago ari kubacisha bugufi. Ariko ngewe njya nkunda kuvuga ko nta muntu wikorera ku giti cye. Ngewe rwose mbona abantu bakorera abandi. Ni ukuri nge mbona abantu, niba ari njye wibeshye ntabwo mbizi, nge mbona abantu bakorera abandi. Umushoferi ajya mu modokari ngo agiye gushaka amafaranga yo y'imibereho yo kubaho, noneho najya muri tagisi nkicara hari inyuma akantwara akanjyana akangeza. Ubwo ntago abankoreye, abakoreye nde? Yego nawe ararya gubwe neza, ariko yankoreye kuko yantwaye. Ngiye nagiye iyo nshaka naye kugereka akaguru kandi nkuko ndi kubona bamwe muri mwe babigejeje. No kuvuga ngo iyo nshaka uriya mushoferi yaje kuntwara ngeretse akaguru kandi nashaka ngasinzira ndetse nkagona, ariko akantwara ndetse yageza naho ngeze bakanankangura ngo ariko wowe ntabwo uragera iyo ugera kuko wasinziriye cyane. Nkanasinzira, ubwo se ntago abarimo ankorera. Noneho ubundi abantu bakajya hariya mu biro bakicara bagakora imitwe ikabarya, computer no ikabyara be computer ziri hanze anga nazo zigiye kumera abantu imitwe. Ngira ngo rero ngo abantu bavunika cyane imitwe ngo nababarisha umutwe. Harimo abacuruzi bajya barisha imitwe bigakunda ameze nka computer, agakarikira imibare mu mutwe we akakubwira ati rwose biraguraya, wongere hayo kongera hayo, akakona kubariye nka miliyoni neza cyane mu mutwe we. Kandi ukabona ariko Imana yaduhaye n'ubwenge butanu bwa computer zakozwe n'abantu, ariko uyu mutwe wakozwe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Akakubarira umubare usobanutse kandi yibeshye. Ariko noneho uwo nguwo niwe nagira ngo umutwe wamurya kubera ko yakoresheje umutwe wenyine. Ariko noneho abantu basigaye bicara kuri computer nkumva arambye ngo computer ngiranyishe, umutwe uranyishe kubera computer. Ordinateur iri hanze hanga ntabwo yoroheye abantu b'Imana. Imana ibagirire neza. Noneho umuntu akajya mu biro agakoresha computer agakora imibare myinshi cyane, noneho yarangiza akajya we naho mu ruganda rwe cyangwa se muri magaze cyangwa iki, naza kujya gushaka aga PS kamwe akakamuhagera. Ese ubwo umuntu ntago abankorera? Ubwo ntago ankorera? Yes, arankorera. None se ntaje kubigura yabihari, arankorera. None harugere n'umuntu avuga ngo giye rwose ngo nduwanjye ndigenga nkora ku giti cyanjye rwose ntawabinkuraho ntawagira gute. Nuko ibintu mbese akumva nyine nibye. Nta muntu ugira ibye, ibintu byose hano mu isi ni intizo Yesu yaduhaye cyangwa Imana yaduhaye. Yesu ashimwe cyane.
ubihakana none hazabigendane. Aba mugabo wajana akatwigisha witwa Marite ati niyo umuntu aje mu modoka araza akayisiga hariya nta winjiza muri ya muryango nubwo nabira byugi byose babidukingurira nta n'uwayinjizamo hano kugira ngo mbese uvuti ni yanjye ndajya kwicarana no musengero noneho ninjya no kuryama ndaryamana nayo mpagurukane nayo kugira ngo bigaragare ko ari yanjye. Ntabwo byakunda ko atari ibyacu, nyine ni intizo se. Kubera ko ari intizo rero niyo mpamvu dukwiriye gushima Imana amanywa nijoro, kuko twese turi magirirane. Imana yarabiguhaye nkunkorere, Imana irabimpa nkunkorere, Imana iguha ubwenge nkunkorere, noneho nanjye ngukorere, noneho dukorerane twese tube magirirane. Niyo mpamvu rero nkunda cyane muri Kimironko bavuga ati rwose teamwork. Nukuvuga ngo teamwork irashaka kuvuga iki? Kora nanjye nkore, dukorerane. Gusa wakora wenyine ukawumva wabishobora se? Korera ku giti cyanyu, dukorera Imana, none ikatuha ibintu bikaba intizo, bigakora ibyo bita rotation, bikamvaho bikakujyaho bikakuvaho bikajya kuri uriya bikava kuri uriya bikajya kuri uriya bigahererekana bikava muri Amerika. Uziko ntangazwa n'ukuntu ibintu sigaye biva muri za Amerika no mu Bushinwa bikagera mu Rwanda, abantu bakoze kuri bwa mashini nahoze mbwira bwitwa computer, bikagenda Umushinwa agakora kirirwa mene ku mutwe, byagera bikantahaho mu Rwanda nkagubwa neza. Niba ari n'imodoka yakozwe n'Umushinwa cyangwa n'Umutaliyani cyangwa se n'Umuyapani, ntago mbizi, n'Umudage n'abandi bose bazikora, narangiza nkayicaramo nkagubwa neza, ngashima Imana. Haleluya. Ngashima Imana. Ariko yanavunitse yankoreye, kandi bavuga ngo niwe mu miliyoneri cyangwa umiliyarderi ku isi, ariko ya miliyoneri ya miliyarderi yavunitse kandi yamvunikiye. None kuki ngewe ntashima Imana ko hari umuntu umvunikira yarangiza akabimpa, nanjye we naho nkwiye kubiha abandi, simbihamane ngenyine ngo mbigire ibyanjye, ko na wa wundi ubifitiye hirya mu mahanga yabirekuye akabizana, nawe ko ukwiye nawe kugira icyo uhereza abandi, bikaba rotation, byose bigafatanyiriza hamwe guhesha Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu rero twese iri jambo ari iryacu, tumenye ngo dukwiye gusanga Yesu akaturuhura niba hari ibiturushya, niba hari ibitugora. Kandi rwose ndetse no muri Yeremiya cya gice badusomeye cya 6 babitubwiye, uriya murongo wa 16 uko tugomba kubigenza, bavuga ngo nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera, aho inzira nziza iri aba ariyo munyuramo. Haleluya. Murebe inzira nziza iherereye ariyo munyuramo. Iyo nzira rero niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Haleluya. Icyo ni igisubizo gisobanura. Iyo nzira nimuyinyuramo, iyo Yeremiya yahanuye, niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Nta handi dushobora kubonera uburuhukiro mu mitima yacu tutasanze Yesu ngo aturuhure. Ntaho. Abantu birirwa bashakishiriza mu bintu cyangwa mu bantu, aho ntabwo wahabonera inzira yo kuhumurizwa, yo kugira ngo umutima wawe uruhuke, kuko Yeremiya yabitubwiye ngo nta handi naho ngaho kugira ngo imitima yanyu iruhuke, nimushake iyo nzira, kandi iyo nzira nta yindi ni Yesu. Muzabona rero uburuhukiro mu mitima yanyu. Ariko abana b'abantu hari igihe bagorana, bamwe ngo baravuze ngo ntituzayinyuramo. Mana y'ijunizi ngo kandi n'abashyizeho n'abarinzi nimutegera amatwi ijwi ry'impanda, ariko barahakana bati ntituzayatega. Imana irashaka ko dutega amatwi, itukumva ibyo ivuga mu ijambo ryayo. Imana irashaka ko tunyura muri iyo nzira ishaka ko tunyuramo, ariko twanze kuyitega amatwi, twanze kuyumvira. None ubwo turashaka iki? Ariko mwibuke ya ndirimbo baturirimbiye, niza guca amateka bizagenda biti. Noneho bakatubwira ngo nimwumve mwa mahanga mwe, kandi mumenye ikibarimo wateraniro we. Umva wasi we, dore ngiye kuzanira abantu ibyago, ari byo mbuto z'ibyo bajyaga bibwira, kuko batumviye amagambo yanjye n'amategeko yanjye, bakaba barayanze. Aba ni babandi bameze nk'abi Kaperinawumu, ni babandi bameze nk'abi Betsaida n'ahandi. Ubwo rero ndabinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ubwo tugeze muri uyu mwaka dutangiye, hakaba hari ijambo ritubwira ngo nimuze musange ndabaruhura. Uwo Yesu niwe ubivuga. Muri Yeremiya bakaba batubwiye niyo nzira twanyuramo tukabona uburuhukiro mu mitima yacu.
rero tumaze kubona ubwo ruhukiro mu mitima yacu, niyo mpamvu dukwiye gushima Imana. Nishimwe muri uyu mwaka dutangiye, haleluya, kuko tumenye dusobanukiwe uburuhukiro mu mitima yacu bwava muri Yesu. Ubwo rero n'ibibazo byose wanyuzemo nta handi byakemukira muri uyu mwaka wa 2021 ni muri Yesu. Niyo mpamvu yavuze ngo nimuze musange ndabaruhura. Rero reka dutangire umwaka wa 2021 dushima Imana kuko idutambukije uyu wa 2020 n'ibibazo byose byari muri 2020 Imana ikaba yarabiturindiyemo, tukaba twimutse tukabitegeje muri 2021. Ni umwanya wacu rero wo gushima Imana. Imana yaraturinze, Imana yaraturengeye, haleluya. Mufashe tuzamura icyubahiro cyayo. Imana yaraturengeye, ngira ngo natwe umuryango wacu twabahaye ubuhamya mu minsi yashize ko yaturinze ikarinda madamu uburwayi bwo Satani we yashakaga kumwivugana ariko ikamurinda. Imana yaratugaburiye, mubyibuke muri korona ukuntu byagenze. Imana yaratugaburiye, harimo abaririmbyi bajya banshimisha cyane ngo yokabyara ngo yokabyara, ariko nibyandi byacu nyine byo kubura uko twayivuga Imana, tukavuga ngo Imana yokabaho kandi n'undi yahozeho, iriho kandi izahoraho iteka ryose. Ariko kubera ko tubuze uko tuyifuriza cyangwa tuyigaragariza ibyiyumviro byacu, tukavuga ngo Imana yokabaho, ngo Imana yokabyara, ndetse twarangiza ngo yokabyara abahungu n'abakobwa, cyangwa se tuba tubivuga mu buryo bw'umwuka ntabwo mbizi. Tukavuga ngo Imana yokagira abana nyine mu buryo bw'umwuka, noneho tugakizwa twese tukaba abana b'Imana, haleluya. Imana yaratugaburiye rero, yaratwambitse. Hari ababizanye muri mwe, turabifata tubishyira abandi. Ibyandi naho zimbabwira ni ukuvuga ngo aho wari uri mu rugo rwawe, Imana hari ibyo yagukoresheje, urabizana. Niba warabizanye hano ku rusengero, niba warabisangisha undi muntu mu rugo ukabizana, noneho ngewe pastor ngafatanya n'abandi bene data tukabijyanira uriya. Nibyandi naho zimbabwira ya rotation. Ni ukuvuga ngo hari ibyo Imana yaguhaye ubitse mu rugo, iyo ushaka wari kubigumana ukabishyira mu tubati twawe bikuzura ukabibika, wenda n'imbeba zashaka zikaza zikabyirira wanze kubitanga, ariko noneho warabitanze, abantu barambara, urabambika. Hari ibyo noneho watanze byo kurya, birashoboka ko stock yawe irimo byinshi, byabaye byinshi cyane, ariko ntiwabigumanye, warabizanye. Noneho tugiye aho tubijyanira, wabifashe mu mutungo wawe, utanga amafaranga yawe, noneho urayazana. Ngira ngo mama Odeta rwose n'umuryango we tuyishime, n'abandi rwose mwamufashije, na Mete Ntivuguruzwa n'abandi mwamufashije, mwongere mumfashe tubaha amashyi menshi cyane. Aba bantu bakora umurimo w'Imana uteye ubwoba. Aba bantu bafata ibintu bakabijyanira abandi, ukabizana bakabijyanira abandi, bagafata mu byabo bakabijyanira abandi. Iyo niyo ya rotation navugaga ngo urabifata ukabijyanira. Ubwo icyo gihe rero ubukorera wa wundi bizageraho le destinateur. Ni ukuvuga ngo wowe wayifashe urabizana, pasiteri wenda afashe cya kimodoka byikoreye arunzemo arabijyaniye runaka, naratambagiraga abapolisi bakampagarika, urajya he? Noneho ngewe wenda kugira ngo ntavuga byinshi n'ikinyarwanda kikambana gike, nkavuga nti hari nkagira gutyo. Noneho yareba mu birahuri, yareba harimo ibyo kurya, abijyaniye nde? Abijyaniye ababikeneye. Ubwo agahita agira hagira nte agenda. Kandi muri mwebwe harimo abashoboraga kubikora kubera ko imodoka itagifite ibintu birimo, bakaguhagarika cyangwa bakagusubizayo. Harimo n'abo basubizagayo ndebe, ariko ngiye bakabwira bati genda. Noneho nkagenda nkabishyikiriza abantu muri quartier, nuko nawe akicara akarya akagubwa neza, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ibyo rero ni Imana dushakaho. Dini y'ukuri nifashe imfubyi, igafasha abapfakazi, igafasha abakenika, ikabitaho. Byarashoboka ko Imana twese tugira abantu bangana ku isi yose, ariko ntiyabishatse. Nuko yabishatse nyine tugomba kubyakira. Noneho rero kubera ko itatugize abangana mu butunzi, niyo mpamvu kubwira ngo wowe fata ibyawe ubihereze runaka, nawe bihereze runaka, runaka bihereze runaka, bose bagubwe neza, babeho neza, kuko bose ngiye babaremye. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Imana rero yaratugaburiye, yaratwambitse. Dukwiye gushima Imana ko hari icyo yakoze mu gihugu cyacu. Nubwo mwumva ngo hari imibare myinshi, ariko mwokagira Imana. Reba za Burayi, reba za Amerika, abantu baciyeho bakava mu mubiri ni benshi cyane, ariko mubona igihugu cy'u Rwanda Imana itaraturinze. Mwakongera mukayizamura icyubahiro, haleluya. Imana yaraturinze, n'ikimenyimenyi nuko nge nawe tukiriho. Imana yaturinze rero, iturinda corona. Hari icyo Imana ikoze mu gihugu cyacu muri iyi minsi, izanye amahirwe yo kongera kubaho, izanye amahirwe yo kugira ngo nge nawe twongere tubeho.
abiga muri za universities sinzi na muri secondaire naho abya muri secondaire naho bavuga deuxième session ntabwo biza ariko muri university barabivuga uvuga ngo ubu twageze muri za kaminuza tugeze muri deuxième session twese Imana idushyize muri deuxième session abanyarwanda noneho by'umwihariko mwebwe abo muri Kimironko sense ubu dushyize muri deuxième session ukuvuga ngo nigerageza rya kabiri Imana idushizemo kugira ngo none rero kuri 2021 icyo tugiye kuyikorera Imana ibagire neza ibite ibafashe iyi deuxième session tuzayipasa bavuga gupasari tuzayipase neza kugira ngo tuzayipase duhesha Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Iyi deuxième session tuzayinyuremo neza muramenye mutazatsindwa deuxième session. Ubu nicyo Imana idushyizemo muri uyu mwaka wa 2021 nge nawe tugiye muri deuxième session kuko irashoboka ko iya mbere kuduhitana ariko turacyariho. Haleluya. Ubwo rero Imana yatugiriye neza, Imana yadufashije, Imana yaturinze, reka noneho aya amahirwe duhaye tuyakoreshe neza kugira ngo tuyishime tuyihimbaze. Ubwo yatwemereye kuyitabaza katubwira ni muze musange ndabaruhura kuko tugiye mwanya wo gushima Imana, ariko ubwo tugiye mwanya wo gushima Imana dutekereze no kubyo dutegerejeho, dutekereze no kubyo idusaba gukora, dutekereze no kubyo itubwira muri iki gihe cya none cyo dukwiriye gukora. Imana ibaha umugisha, ibashoboze, ibafashe buri wese mu nshingano ze, buri wese mu murimo yamuhaye gukora, buri wese ukuntu areshya, ariko dutekereze ngo mbese Imana yacu integerejeho iki, Imana yanjye integerejeho iki, tegereje ko uyu mwaka wa 2021 nkora iki, nkorera abandi iki, fasha abandi iki, nkora iki kihesha icyubahiro. Niyo mpamvu rero nunaniwe nurushye mutima we nkuko abitubwiye muri Yeremiya cya gice cya 6 twasomewe, nta handi twabona uruhukiro mu mitima yacu keretse muri Yesu wenyine. Haleluya. Birashoboka rero kurushye muri iyi minsi, birashoboka bari byakunanije, birashoboka ko urugo rwakunanije, birashoboka ko mu kazi bakunanije, birashoboka ko akazi ubwako kakuremereye, birashoboka ko hari abakuvumye, birashoboka ko hari byinshi. Ariko Yesu aragutumira ngo ngwino umusange arakuruhura. Tugiye gusenga Imana rero kugira ngo rero dusoze nuko nsenga, kandi ngusenga ngiye kugusengera kugira ngo uze usanga Imana mu mutima wawe, uwegereze Imana, mwomatane nayo, hanyuma noneho igushoboze gupasa deuxième session yo muri uyu mwaka wa 2021. Nta wundi wayigushoboza keretse Yesu wenyine. Niba rero hari icyakuvunye ukagira kwitotombera abandi, ukagira kwitotombera Imana, ukagira kwitotombera isi yo nubwo wayitotombera yo ntacyo wayitwara, ariko reka dusengere umutima wawe. Ubwo rero awifuza ko twafatanya gusenga Imana kugira ngo ibambike imbaraga zo gutangirana 2021 afite imbaraga zo kunesha Satani, zo kunesha ibigeragezo, zo komatana na Yesu, bahaguruke dusenga Imana kugira ngo Imana ibashoboze, ibahe imbaraga zo kugendana nayo muri uyu mwaka wa 2021, kuko ntago wakwishoboza, nongeye bisubemo, ntago wakwishoboza, dushobozwa na Kristo duha imbaraga. Ubwo rero nushaka kugendana na Yesu muri 2021 wambaye imbaraga z'umwuka wera, uhaguruke dusenge Imana imbaraga kugira ngo igushoboze, kuko wowe ntago wabyishoboza. N'ukuri ibyo wavuga byose ngo wikorera ku giti cyawe, cyangwa se ngo ukorera abandi, cyangwa ukora ONG akomeye cyangwa se ukora za ONG nka za UN n'ibindi bikomeye cyane, ntago wabishobora udashobojwe na Yesu. Yesu niwe udushoboza. Imana ibagire neza. Reka dusenge Imana. Uwiteka mwa Imana yacu, abagaragu n'abaja bawe bari imbere yawe kugira ngo Mwami wambike imbaraga uyu mwaka wa 2021 twemereye kujyamo. Mwami turabasengera mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bashoboze, Mwuka wera babeho, agendane nabo, kandi koko biragaragara ko baciye bugufi imbere yawe, ko batabyishoboza. Mwami barashaka kwemera ko bashobozwa nawe Kristo, baha imbaraga. Reka Mwami bagire neza muri mwaka wa 2021 kugira ngo baneshe Satani, kandi koko Satani atsindwe mu izina rya Yesu Kristo.
mwami Imana yacu bashoboze bagire neza nkuko bakweretse ikimenyetso cyo guhaguruka imbere yawe. Ni ukuvuga ngo mwami Imana yacu bemeye, they surrender, mwami bemeye ko baciye bugufi imbere yawe kugira ngo wowe ari wo bazamura, wambike imbaraga bagendane nawe kandi bashozwe nawe uyu mwaka, buri wese azawunyuremo neza adatsinzwe n'urubanza. Icyubahiro cyawe gikomeze kuba muri bo none n'iteka ryose mu izina rya Yesu, amen.